gice cyatambutse mu nkuru inzitane twasize Ivy byari bimaze kumurenga. Mariza yaramaze kumubwira ukuri kose, ahera akajya mu cyumba arifungirana. Reka n'ubundi inkuru yacu tuyitangirire kuri Ivy. Agera mu cyumba amarira akaba yose, agahinda bari kose, atangira kwibaza ibintu byinshi. Arimo yibaza icyo yaba yarakoreye Priya kugira ngo amufate gutyo. Mariza ahera akaza akamukomangira. Ivy yanga gufungura, ahubwo akajya amubwira ati Mariza, babarira umbwire ko Priya atigeze amemukira. Mbabarira umbwize ukuri, umbwire ko ibyo numvise byose ari ibinyoma. Mbabarira umbwire ko wamfata nk'umuvandimwe, atari we watumye nyura muri ubu buribwe bwose. Mariza, ni ukuri ntago ndi kwiyumvisha ko byose ubiri inyuma yaba ari Priya. Noneho na mama we yandenze. I can't believe it. Babivuze ukuri koko, ndetse na Bibiliya yabivuze ukuri. Iravuga ngo umwanzi w'umuntu uri uwo mu rugo rwe. Nanyuze muri ubu buribwe bwose, Priya abizi. Ibyo nahuye nabyo byose Priya yarabizi. Yanyiciye ubukwe, aneranya na Ayman. Seriously? Mariza, basi icyo kintu uri kucyumva? Ese uri kumva ko ibyo bintu bindemereye? Nawe uri kumva ko umutima wanjye uremerewe? Mariza ati ndakumva mwana wa mama, ariko wirira utanira nanjye kurira, ndakwinginze. Ivy ati Mariza, ntabwo nakwizera ko ibi byose Priya ari bubiri inyuma. Ngaho mbwira, byose erega ibintu byose wabimbwiye, uri kubyibuka? Priya yaranteze, yendaga kunyambura ubuzima. Komana, nakusheje iki koko? Nacumuye iki? Ku buryo ngira icyangiro, abakabaye bankunda bamba hafi, akaba ari bo bashaka kundimbura. Mana, ntago nabyumva. Ibi biteye ikibazo, biteye inkeke pe. Mariza, ngaho mbwira ukuntu ibi bintu nzabana nabyo. Mbwira ukuntu nzongera kurebana na Priya. Mbwira ukuntu nzongera kumufata nk'umuvandimwe. Ndumva nambabaza akwiriye, nta nubwo akwiye kungera mu maso. Ukuntu amaze iminsi amamagara buri kanya ambwira akankunda, byose byari uburyarya. Akomana, bararemye pe. Simbizi. Mariza akomeza kwinginga Ivy, agahera akamwinginga agahera mu gitondo amwinginga akageza hafi nimugoroba. Amwinginga amubwira ati mbabarira ufungure. Ivy aba yanze gufungura, ntaba yariye, yewe nta nubwo aba yanyoye. Iwabo wa Ivy batangira guhamagara. cyane ko
Ivy na Mariza baba bagomba kujya iwabo, baba bateguye ikirori cya bide ya Mariza. Mariza telefone arazireba ariko akabura imbaraga zizitaba kuko ntacyo aba afite cyo kuvuga. Agera hakigira inama avuga ati ubwo Ivy ari hano reka mfunge siga imfunguzo zimwe hano izindi nzijyane, basi nabura ngende mbabwire ko Ivy ari mu kazi. Niko abigenza, ahera akagenda agenda byose Ivy abireba. Ivy ahera akafungura akicara mu sitting room, aricara akavuga ati man, nanyuze muri byinshi byashoboraga no kumitana, yewe byabashoboraga no kuba byanyambura ubuzima. Uyu munsi ahanjye ntihaba hakibuka, nta nubwo nakabaye ndiho, banana nibagiranye. Uhereye uyu munsi ntabwo nzongera kwifuza gupfa, sinzongera kumva niyanze ngo ngere kuri point yo kumva nakiyahura. Icyo cyaha cyo ndagusezeranya sinzagikora. Ariko nanone man, igihe cyose mfite nanjye ngiye kugikoresha. Priya, wakinishije Ivy udakinishwa, wakoze ibitabaho. Ubu noneho nibwo ngiye kukwereka ko wicaniye umuriro ni wowe ugiye gutwika. Wagerageje gukora mu muriro, ubu noneho umuriro ugiye kugutwika. Ikindi mana, ku myaka yanjye 23 akiza nari nabona mana, sinzongera kurira, sinzongera no kugusenga nkwibutsa ko hari ibyo wansezeranyije. Ibi byose byabaye ureba, ibyo nanyuzemo byose warabirebaga, amarira n'agahinda byose warabirebaga, ariko byose warabyemeye. Mfite amasezerano menshi ariko nta na rimwe rirasohora, kandi tiye kumbwira kuri Imana inkunda, urukundo nkunda nararubonye, still nawe ndacyarubona. Si urugo rwiza wansezeranyije, urwo ntarwo ngitegereje. Uhereye uyu munsi njyewe Ivy gushaka mbikuyeho amaso, sinzigera nshaka. Sasa ngiye guhangana n'abanzi banjye. Ikindi wambana we, igihe nagasengeye, niba ntaragusembye narasibye, naraye amajoro nsenga, nigomwe ibitotsi, nazamutse imisozi, nagiye mu buvumo, nariyirije, ntacyo nakoze, narasenze. Ariko mana, nta na rimwe wigeze urambura ukuboko kwawe. Ibintu byose byagiye bimbaho warareberaga, kandi ngo uri Imana indinda. Rero wa mana we, uhereye uyu munsi, uhereye none, sinzongera guta igihe cyanjye nsenga. Nzatungwe nayo nasenze, nibiba ngombwa uzajya undinda, utananinda kandi nta kibazo, ngo nyine niryo herezo ryanjye. Ndambiwe guhora ndi umwana mwiza, abantu
abantu bakabigira iturufu bakamemukira. Ndabirambiwe mana, nimvuga ngo ndabirambiwe umve ko mbirambiwe. This is too much. Sinzongera kugusenga vuga ngo ibi ni ibiki byambayeho, kuko byose ubu bireba. Ese ubundi uburi jya nibaza, if God is real and he really loves us, why do we suffer? Niba koko mana uri nyakuri, uriho koko kandi ukaba udukunda, ubundi kuki tubabara? Niba umuntu agusenga akagerageza gukiranuka ku gato no ku kanini, kubera iki ahora mu buribwa? Kuki ari we Satani aza akamutura umujinya we wose, abanzi be bose bakamubonaho urwaho? Mana wari ubizi sibyo? Ese wari ubizi? Wari ubizi ko byose ari Priya na Nimurata ndetse na mama we na mama Lucas? Ntago namwita Glamel, nagakwiye icyo cyubahiro. Byose warabirebaga. Reba uburibwe bwose nanyuze. Uhereye none ibintu byose bikuyeho amaboko. Reka niyakire, nemere ko mfite umuvumo, nzabana nawe ubuzima bwanjye bwose. Nemere ko nzajya nduhira ubusa. Reka nakire ko ntacyo umugisha nzigira mbona mu buzima bwanjye. Icyo gushaka cyo nagikuyeho amaboko, kuko ntabwo naba narapfushije ubukwe inshuro ebyiri ngo nongere nishore mu bintu by'inkundo cyangwa se ibintu byo kubaka. I give up. Ivy nta kindi kintu akora, ahera ko yinjira mu bwogera koga akitunganya, afata imodoka ye akagenda akinjira ahantu muri hoteli, atumiza inzoga zikomeye gusa agatereka imbere ye, ubundi agatangira kunywa. Tuve kuri Ivy twigire kuri Martha. Aba yageze mu rugo, ikirori rwose cyashyushye, gusa Jinta akajya abaza Martha, akamubaza ati Martha, Ivy ari he? Martha ati yewe Ivy mu kazi ntibaramwemerera gutaha, maybe ashobora gutaha nka saa 7 z'ijoro, kuko kuri hoteli yabo bafite abashyitsi, kandi urumva ntabwo ashobora guhera akagenda, ariko anytime ari buze. Jinta ati umukobwa agasigaye akora akazi gataha amajoro, koko umwana wanjye azawuva? Martha umutima ahera akavuga ati Mana umbabarire, ntabwo nshaka gukura uyu mubyeyi umutima. Buri aba ari hafi aho nawe yishimiye Martha nawe akajya amureba ushiha abari wose, ariko akabura icyo akora. Bakiri aho mu kirori, Nimurata aza muri icyo kirori. Mu kuhinjira ahera akatungurwa. Mu gutungurwa Jinta nawe aratungurwa, akavuga ati kandi wowe ugeze wanjye ute? Nimurata ko naguhunze, ko nagiye kure yawe, nagerageje kukubanira amahoro ariko wowe urananira. Nagerageje kukuba hafi ngo ndebe ko twabana tugahuza, ariko wowe na mukecuru murananiza.
mpitamo kubaho nkaho nabazi, mpitamo kubaho ndi kure yawe, none uri iwanjye. So now what do you want? Iki kiri kukugenza? Nizere ko wayobye, ariko ni muri atatu ya ntago nayobye. Ahubwo se Mariza arakora iki hano? Jenta ati ibyo ntacyo bikurebaho. Icyo Mariza ari gukora ntago bikureba. Urumva ugize ubwoba nyuma yo kumubona se? Undi se uramuzi? Mariza uramuzi? Mbona uri kuvuga ngo arakora iki hano? Ni muri atatu nowe. Mariza uri umugambanyi burya. Mariza ahera akamwegera, akamureba mu maso akamubwira ati ni muri asubiramo ijambo uvuze. Ndatura umugambanyi nyine. Mariza ataya ntago ndi umugambanyi kuko njye sindi wo. Ahubwo igaragaze, tobora uvuge, vuga true color yawe. Bivuga bari hano bose babyumva. Njye ntago mbikuvugira, ariko ndabizi kuko uri umunyamujinya uvoma hafi, birarangira ukuri kose gushyize hanze. Abandi ati ngo iki? Ni ibiki ariko se ubundi muri mu biki? Lucas ahera akaza akavuga ati buretse gato. Mariza uyu mukobwa nako uyu mugore muraziranye? Ni muri atatu winyita umugore kuko sindi umugore wawe. Lucas ati none uri iki? Ariko kwanza nta wa mugani nuri n'umugore kuko nta mugabo ugira, nturi n'umukobwa. Mbese wa mugani nta natitira ugira. Ubundi wowe ugira title. Bakubajije uri wewe, ubundi wowe wasobanura uri wowe ubwa urize. Muri atatu Lucas nunyubaho. Kandi nje hano nzanye umutima mwiza, nonera umutima mubi. Lucas ati ariko se ubundi ninde waguhaye karibi wanjye ko nakwiyamye? Ni muri atatu narinje kubwira umugore wawe ko mwita inda yawe. Lucas ati ngwiki? Utwita inda yandi? Jewe Lucas? Imagine. Birashoboka se? None se iyo nda twahuye mu nzozi, nangwa wararyamye urota ko nyine ngewe nawe twahuye, urabyuka usanga watwise, ubwo tayari wanzura ko inda ari yanjye na ari yanjye tu. Nyuma atatu turahakanye se ko nge nawe tutaryamanye? Kuba hangaha kandi ndati ngo iki? Ngewe ndyamana nawe? Ibyo bintu ntibibaho. Ndati ngo iki? Uri kubihakana? Erakabwira Jenta ati Jenta, uyu mugabo wawe arakubeshya, ntabwo Lucas agukunda. Lucas aragukina, ntabwo yigeze agukunda. Umenya atazigera nagukunda kuko abaye agukunda ntiyaguca inyuma. Lucas akwiyoberanyaho. Jenta ati ni mulabi, nizere ko utaje kubishya ikirori cyacu. Ibyo byo kumbwira byuko umugabo wanjye ngo umutwitiye ntago bindeba. Na mbere waravuze ngo uramutwitiye, ndaturayitegereza kivuka. Nekereza ko iyo uza kubyara umwana wa kabiri warabyaye abari mukuru kuri live. So iyo ndase n'ubu ngubu bimaze imyaka 20 n'ingahe irenga. Ubu ngubu nibwo igiye kuvukara. Ubu noneho nibwo igiye gukura ikagaragara. Ndati none se ntabwo uri kubibona noneho ko nsa naho nkuriwe? Jenta ati ndabibona pe. Ndabibona ko inda ari hafi n'imvutse biranagaragara. Ariko rwose wa mukobwa we nubaho. Indi maze imyaka 20 n'ingahe? Ni 3 hafi n'ine. Ukerege wewe twise mbere yawe. Ubu nibwo igaragaye. Imana yabigira amaboko kweri.
ngo uwo mwana navuka uzamwita nde cyaza zandikwe mu binyamakuru Murata ariko wabagashwe umugabo wawe twarahuye mu mezi anashize yansanze iwanjye twararyamanye mu cyumba nyuma yaho gatoya yuko dufunguwe nawe umaze kuboneka genda Lucas twararyamanye Jintata ariko nizere ko uri kwikinira kwanza buretse gato kumbwira ibyino ubundi ko mbona usagarira Mariza ngaho mukanya Mariza mukandi kanya Lucas mu byukuri ikikuzanye hano niki Murata ati nge nari nje kureba Lucas nje kumubwira ko ntwite agomba gutangira kunyitaho nk'umugore utwite rero ngeze hano mbasanze inshuti yanjye magara yo mu bwana ariyo Mariza ibaza ukuntu yaba yageze hano nangwa sha Mariza waje gushyira mu bikorwa bya bindi twaganira imipangu yacu yose ubuyirimo Jintati nibiki uri kuvuga Murata ati none se uyu mukobwa nabihakana atari inshuti yanjye yo mu bwana ngaho hakana ko imipangu yanjye yose ubutayirimo urahakanye se ko ibintu byose tuba tutari kumwe Priya uyu mukobwa nahakane ko njyewe nawe tutaziranye na mukecuru nawe na mama wawe Priya ariko wasaze ibintu uri kuvuga uri kubyumva ubundi se njye nawe turaziranye ni Murata ati navuze ngo ntabwo tuziranye nibyo koko ntabwo tuziranye uzikari byo nari nkwibeshya gusora ariko se Mariza nawe uravuga ko tutaziranye ahera akajya muri telefone akabereka aho baba basohokanye amafoto bari kumwe ayo mu bwana Mariza arareba akabura icyo avuga n'icyo areka Jintata aramwegera akabwira ati Mariza nizere yuko ibintu ndi gutekereza atari ukuri nizere yuko utaje muri uru ruguze kutuneka akubundi umwana wanjye ari Mariza mwaba mwongeye kunshimutira umwana ntabwo ndi kubyumva Mariza ati mureke mbasobanurire ni Murata turasobanura iki se ahubwo mbwira ukuntu dupanga ibintu wowe ukihutisha umupanga ariko dinda byibutse ubundi ni wowe wa mipango to waruje kubishyira mu bikorwa babwire papa se yanjye se njyewe ni Murata hamwe na Mariza naramutumye ngabanza ndimburire Jintata Mariza ati ni Murata uri kuvuga ibiki njyewe nawe twapanganye kwica mama Ivy Murata ati yego rwose twabipanganye se uri hano kugira ngo twice Jintata ubundi nsigarana umugabo wanjye Lucas uretse ko ibyo ngiye nta kintu abikeneye kuba mutwitiye birahagije Jintata ariko nizere ko muri kunkinira filime hano ni Murata ati filime y'ibiki ndi serious nyine nahakane ko tutaziranye none se amafoto nimwayabonye Mariza ati kuba tuziranye turaziranye kuba twarakuranye kuba twari inshuti magara byari ibyo ariko ngiye imipango yawe ntago nyirimo pe kandi nawe urabizi
undi ati ngaho noneho bihakanye uyu muryango wawe ugeze mote kutarubazi wabageze mote. Mariza biramurenga arareba akabona arasebye nta kindi kintu akora arasohoka akagenda. Jinta aramukurikira akamubaza ati Mariza nikubona narakwishimiye nikubona naragukunze ese koko nukuri waruje kunyambura ubuzima? Mariza yitegereza mama Ivy akamubwira ati mama njye ndabakunda ntabwo naje mu muryango wanyu ngira ngo ngire uwo ndimbura, naje hano nje kwishakira umuryango, ntabwo mfite ibisobanuro naguhereza kano kanya, n'ubundi ibyo nakubwira byose ntiwabyizera, gusa nimutegereze igihe kizababwira niba koko ndi umugambanyi, niba koko naraje muri uru rugo kugira uwo nambura ubuzima. Nimuhe igihe ahera agasohoka akigendera. Jinta aragaruka ahera akabaza Nimurati akavuga ati ngaho rero mbwira iby'iyo nda utwite ngo hariya ngo ni yande. Papa yivegera hano mbwira wowe waryamanye na Nimurati? Ati mugore mwiza ntago nabitinyuka, sinigeze niri na rimwe ntekereza kuguca inyuma, sinzanabitinyuka, niyo nabirota mu nzozi natokesha. Ndayirahera akazi bati murebe igihe cyose nashyecekeye Nimura ntitaye ko iyo nda utwite yaba ari iya musaza wanjye nangwa se atariye, mubona urenga hariya muzi gusenya izo mutubatse gusa, uriteye urebye urugo ubanye neza mu mahoro, ese igihe wagambiriye kurusenya bikakunanira uyu munsi ruva ku izima? Nimurati turashingira hehe uhakana wowe uri kumbwira ngo yaba ariye nangwa atariye, urinde umbwira ngo nsohoke kandi ahangaha ndi mfite uburenganzira bwo kuba mpari, twanahamagara na polisi ariko ndati ngo iki ntihamagare ubundi se ushingira hehe ubivuga? Nimurati nta kindi kintu akora abereka video ya Lucas yinjiriwe binjirana mu cyumba avuga ati hari ikindi mushaka kumenya? Aha si iwanjye, none se uyu si Lucas? Muracyari guhakana? Lucas biramurenga avuga ati Nimurati uri umugome bigeze aha, uri ikibi bigeze aha. Nimurati ati ngaho se nyine bihakana, hakanira umugore wawe kinda ntwite atari yawe, hakana yuko njye nawe tutigeze turyama, ngaho bihakana. Emerera umugore wawe ko nkunda ariko umugaragarize ko ndi umugore wa kabiri, njyewe nawe turi abakeba byakire kandi abyihangane. Jinta njye nawe turi abakeba, wankunda utankunda, wanyemera utanyemera, twembi turi abagore ba Lucas. Waramubyariye ubu nanjye ngiye kumubyarira, wagiye gunkandagira ngo nuko wamubyariye Ivy, nanjye noneho ngiye kumubyarira. Layirahera karakara akabwira Nimurati akavuga ati Nimurati wowe niyo wabyara marayika, wowe niyo wabyara ikisi, umwana uzabyara nazigera ruta Ivy. Ikindi cya kabiri umukazana tuzi nk'umuryango ni Jinta,
wowe na hantu tukuzi waba utwite waba udatwite byaba ari ukuri byaba bitari ukuri ntabwo bindeba ndavuze ngo sohoka hano kandi ntuzigere utinyuka kongera kugaruka Jinta yitegereza umugabo we akavuga ati papa Ive warabikoze ese waratinyutse mbabarira umbwiza ukuri mbwira ko atari wowe ese ibaza abaye ari wowe iyi nkuru yazavugwa hehe Lucas ntabwo ibi nabyihanganira iri ryaba ari ryo herezo ryanjye nawe kuko waba unsuzuguje ntabura wenda iyo aza kuba ari undi mukobwa atari ni Murad ariko ibaze ese ubundi kutavuga ibi bintu ni ukuri nangwa si ukuri nkeneye umbwire yego nangwa se woya inkuru yacu reka tuyisubikira ahangaha ese iyi nda yaba ari iya Lucas nangwa ni Murad yaba ari kumubeshyera ubundi se abaye ari iya Lucas Jinta yabyitwara mate inkuru yitwa Inzitane yewe nitwa Atete ninjye uyandika kandi ni nanjye uyibagezaho